Buri mwaka abarenga miliyari barabyuka bagapakira ibintu byabo mu modoka zabo bakerekeza ku bibuga by'indege cyangwa ahategerwa za gari ya moshi bagamije gusohoka mu bihugu byabo bagiye mu bindi bihugu bagiye gutembera cyangwa se mu bukerarugendo niba hari ababyumva biboroheye gutyo. Aba bose ni ababa bashaka kwihera ijisho ibyo batabonye na mbere mu buzima bwabo bwose cyangwa bashaka kwimara amatsiko ku byo bakuze bumva cyangwa babona mu bitabo no mu mafilime. Abenshi muri aba rero ni ababa bagiye gutemberera mu misozi miremire kurenza indi yose, amashyamba y'inzitane acumbikiye ubwoko bwinshi bw'ibinyabuzima, ibiyaga, inyanja n'imigezi ifite ibyo yihariyeho bidasanzwe. Hari abasura za piramide ndetse abenshi nabo bagasura inzu ndangamurage zibisi bidasanzwe byabayeho cyangwa se byanakozwe mu mateka yose y'ikiremwamuntu. Ubyumve neza yuko muri uku gusurana ari hamwe mu hantu hambere hinjiriza amafaranga kayabo abasu. Nk'ubu kuva hatangira kubarurwa umubare w'abakora ubukerarugendo buri mwaka igihe habazwe bake bari miliyoni 446 hari mu 1989. Aba nibo rero bagiye biyongera kugeza ubwo mu 2023 abakoze ubukerarugendo bari miliyari 1 na miliyoni 300, kandi nabwo aba ni abavaga mu bihugu bimwe bakajya mu bindi bihugu, tutabaze abakorera ubukerarugendo mw'imbere mu bihugu bavukiyemo cyangwa basanzwe batuyemo, kuko bo ubwabo barenga miliyoni 400. Kugeza ubu igihugu gisurwa n'abantu benshi buri mwaka ni Ubufaransa. Ibaze ko mu 2022 Ubufaransa bwasuye n'abarenga miliyoni 100 basize binjirije iki gihugu asaga miliyari 38 na miliyoni 500 z'amadolari ya Amerika, kuko byibura bibarwa ko buri munyamahanga wese ubasuye yishyura amadolari 686. Bivuze ko rero gukorera ubukerarugendo mu Bufaransa uri nk'umunyarwanda cyangwa undi munyamahanga wakwishyura amafaranga y'u Rwanda akaba mu 944 n'amafaranga 130, nari hafi ya miliyoni utabariyemo ibindi wakonsuma ku ruhande. Ibindi bihugu rero byinjiza akayabo binyuze muri ubu buryo ni nka Leta Zunze Ubumwe za Amerika isurwa n'abanyamahanga barenga miliyoni 35 n'ibihumbi 500 buri mwaka. Gusa ariko nubwo ari ibihugu bisurwa kubera ibyo bibitseho bidasanzwe nka Korea y'Epfo, Ubushinwa na Misiri, hari n'ibindi bihugu byinshi byinjiza ibi bifaranga ahanini bitewe n'ibyiza ndetse n'ibitangaza kamere bikurura abatabarika buri mwaka. Bimwe muri ibi bihugu ni nka Argentina, Ubuhinde, Ubuyapani, Costa Rica, Tanzania, Croatia, u Rwanda n'ibindi byinshi. Gusa ariko ndakubwiza ukuri ko hari aho ushobora kujya gusura uko yiboneye ugapfa kuhatemberera bikarangira ariho hashyize akadomo ku buzima bwawe. Hari naho rero ushobora kuba wasura hakakubera inzozi mbi nightmare, ku buryo iyo ugize imana ukava y'amahoro uzi ufite ibibazo byo mu mutwe cyangwa ntuzongere kuryama ubuzima bwawe bwose. Aha rero niho nagiye mutegurira muri iki kiganiro kidasanzwe cy'uyu munsi. N'ahantu hambere hatinyitse ukwiriye kwirinda kujya uko yiboneye, kuko abenshi mu bajyayo ntibagaruka, n'abagarutse bagaruka batigenza. Muhaye ikaze kuri umuyoboro mugari w'ibyegeranyo mu Rwanda. Nimba ari ubwa mbere wageze, icyo usabwa ni ugukanda subscribe ugafungura inzogera kugira ngo ukomeze gutungurwa no gusobanukirwa na byinshi cyane bimeze nk'ibicanganye kuri iyi si nzima dutuye. Ndi Aime Christian. Ikaze. Waba ushaka kubyaza umusaruro imbuga nkoranyambaga zawe, waba ufite YouTube channel ushaka kongera aba subscribers na views bitakugoye, waba ushaka kongera aba followers bawe kuri Instagram na TikTok, like, comment ku mbuga nkoranyambaga zose, byarakemutse. Jya ku rubuga www.smm.com aho bagufitiye uburyo bwiza bwo kubona aba subscribers n'aba followers banyabo kuri izo mbuga zose mu buryo bworoshye cyane bitakugoye, maze nawe ugatangira kwinjizwa akayabo n'imbuga nkoranyambaga nk'abandi bose. Ku bijyanye n'ibiciro ho ni nk'ahari ubuntu wigira ikibazo, kandi aba followers n'aba subscribers bari abanyabo byumvikane ko ibyo uzajya ukora byose bazajya babikurikirana umunsi ku munsi. Ubu buryo burizewe cyane kandi bukora neza ku bantu bose bari mu Rwanda ndetse no mu mahanga 100%, aho ushobora kwishyura ukoresheje mobile money cyangwa cryptocurrency. Twigisha kandi tugatanga ubujyanama ku bijyanye no kubyaza umusaruro internet n'imbuga nkoranyambaga, gukora monetization kuri YouTube, Instagram, Facebook n'ahandi. Ku bindi bisobanuro mwabariza kuri nimero muri kubona kuri screen yanyu aka kanya. Hari umusozi witwa Huashan, ni umwe mu misozi 5 ya mbere iteye ubwoba kurenza indi yose mu gihugu gituye n'abarenga miliyari 1 na miliyoni 400, Ubushinwa. Uyu musozi ufite udusongero 5 byiyongera ku bituma witwa udasanzwe. Utu dusongero twose rero tugiye twihariye kandi tugiye tuzengurutswe n'inzira no cyane zikoze mu mbaho zigiye zometse kuri iyi misozi. Nk'uko ubibona rero utu tubaho tuba dushaje cyane kuko twubatswe mu binyejana byinshi byashize. Aha ni hamwe rero mu hantu hake kuri iyi si hatagenewe abanyabwoba.
hahariwe abahaza amagara yabo. Aba nibo bazamuka hejuru muri metero 2160 bakazamukira ku duti duto duto tubura ijoro rimwe gusa, ngo icyo baba bizeye cyonyine ni imigozi ikomeye baba biziritse. Igitangaje ni uko abenshi muri aba ari aba content creators barutwitse ku mbuga nkoranyambaga baba bashaka kuhafatira amafoto yo gutwikisha nk'abakoze ibidasanzwe. Ibaze ko uyu musozi buri mwaka abawuzamukaho muri bo basaga 100 banyerera bagahanuka butosho bagahita bapfa ako kanya. Ubyumve neza ko kandi uyu musozi abawurira bose ari ababa basanzwe ari abahanga mu bijyanye no kuzamuka imisozi miremire. Death Valley, ikibaya cyitiriwe urupfu. Aha rero abenshi bakunze kuyita ijuru ry'ubushyuhe ndengakamere. Ni ku mupaka w'iburasirazuba bwa leta ya California muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ni agace kari mu butayu bwa Mojave. Aha niho rero hapimwe ikigero cy'ubushyuhe kiri ku rwego rwo hejuru kurenza ahandi hose kuri uyu mubumbe. Hagaragaye ubushyuhe bwa degree Fahrenheit 134. Kwisanga muri ubu butayu rero nta mazi ufite, igihe cyawe cyo kubaho kiba kiri kubarirwa ku ntoki, kuko nta warenza amasaha 18 agihumeka mu bushyuhe bungana buryo. Ni ubushyuhe bumwe bugutwika bukakubabura uruhu nk'uwicaye ku zuba. Hari ahitwa hiking Tortuga, ni hamwe mu hantu hakurura ba mukerarugendo icya yose baturuka imihanda yose, cyane cyane abakunda kuzamuka ahantu harehare. Aha ni muri Norvege, Iburayi. Kwazamuka ukagera hejuru ukoresheje amaguru ni amasaha 7 kuri 12. Hazengurutswe n'ibyapa byinshi bigenda bimenyesha ibirometero bisigaye kugira ngo umuntu agere hejuru ku gasongero, ndetse n'ibindi byapa bikumenyesha ibirometero wamanuka mu gihe waba uri gusubira inyuma. Abenshi rero bakoresha imodoka mu kuhazamuka. Ni urugendo rusoreza mu gace kitwa Oda, ahitwa Danger. Ni ahantu heza habereye ijisho, ariko kuhapfira biroroshye cyane. Ubyumve neza ko mu bihe byashize umwana muto w'umukobwa w'umunya-Australia w'imyaka 24 yarahanutse ahita apfa. Devil Pool mu isumo riri ahitwa Victoria. Ni pisine yitiriwe Sekibi cyangwa se Satani. Iherereye hejuru ku isumo riri mu masumo maremare kurenza andi yose kuri uyu mubumbe. Ni ku isumo riri ahitwa Victoria nk'uko twahoze tubibabwira mu kanya. Ni hamwe mu hantu hambere hakurura ba mukerarugendo ibihumbi byinshi cyane buri mwaka. Gusa ariko mu bahagiye bose kugeza ubu 21 bahasize ubuzima. Ni agace kari ku mugezi wa Zambezi hagati y'igihugu cya Zambia na Zimbabwe. Abahajya bose bashimishwa no koga hafi ku iherezo. Ikibatangira cyonyine ngo badahanuka ni ibibuye bihari biri muri aya mazi. Impamvu uhahanutse kandi atari uko kantu uko hareshyane metero 90 z'uburebure. Ni uburebure bungana nk'ubw'inyubako ya mbere ndende muri uyu mujyi wa Kigali. Kest. Check this out. Look at that water. Stairway to Heaven Hawaii Hawk. Ni agace kari ahitwa Oahu, ni mu Bushinwa. Ni umusozi uteye mu buryo budasanzwe busa nk'ubuhanamye. Hariho inzira izamuka igizwe n'amayesikariye ajegajega. Ni ahantu hubatswe mu myaka myinshi cyane yashize. Hubatswe n'abasirikare bashakaga inzira zabageza ku mantene y'itumanaho ari ku gasongero k'uyu musozi. Mu 2015 umuyaga wahuanye imbaraga nyinshi uhubanuza utu tubaho dukoze amayesikariye. Ikiza nuko nta wari uri kutugendaho, ariko nta n'uwigeze ugira agatima ko kuhasana. Ibyo rero nkubwiye by'uko utu tubaho twangiritse bikomeye ntabwo byigeze bihagarika abantu kuba bahakorera ubukerarugendo, ahubwo bisa nk'ibyakuruye abantu benshi noneho kurushaho. Ahandi hantu ukwiriye kwirinda kujya uko yiboneye ni ahitwa Death Road. Ni umuhanda witiriwe urupfu uri mu gihugu cya Bolivia, ni muri Amerika y'Amajyepfo. Mu mpamvu zose zasabwa ngo ahantu hitirirwa urupfu wazihabona zose. Ni umuhanda ureshya na mayiro 43, kilometero 69 n'ibice bibiri, hafi 70. Usibye ko uyu muhanda ugiye uzengurutswe n'imisaraba utabonera ubusobanuro, wagira ngo banawigiraho kurasa za bombe. Warangiritse birenze bya bindi twita ibiteye ubwoba. Ikindi kandi uyu muhanda uri ku musozi ufite uburebure budasanzwe, uri ku butumburuke bwa metero 610.
ni umuhanda nk'indi mihanda yose iciriritse idafite ibyapa cyangwa amabariko bya byuma bibasha kuba byatangira imodoka mu gihe yaba igiye kurenga umuhanda. Ikindi kandi uyu muhanda ufite ubugari bwa metero 3 gusa kandi ugendwamo n'ibimodoka binini cyane bimwe byikorera imitwaro ndetse ukagendwamo n'amabisi atwara amagana y'abantu. Gusa ariko uzi karaca muri uyu muhanda ava mu rugo asenze cyane agasaba imbabazi Imana ndetse akibuka no gusaba ijuru kuko biba bishoboka cyane ko atagaruka ari muzima kuko byibura buri mwaka hapfira abashoferi 300 baba batwaye imodoka 300 ndetse n'ubuzima bw'ababa bazicayemo. Ni ibyabazwe guhera mu 1994 kugeza uyu munsi wumviyeho kino kiganiro. Hari n'ahandi hitwa Yosemite National Park. Ni pariki isurwa n'abantu benshi buri mwaka ariko naho hari ibyago byinshi ikiremwa muntu bigoye ko twarokoka. Ubyumve neza ko ubushakashatsi bwagaragaje yuko mu bantu miliyoni 300 basuriye iyi parike 150 muri bo ntibabasha kuyisohokamo ari bazima, naho abari hagati ya 12 na 15 basohoka muri iyi parike bari mu mbagukira gutabara ambulance batumva batabona. Aba bose kandi maze kuvuga ni ababa bishamitse kuri iyi misozi bari kugerageza kuyizamuka bagiye kureba ubwiza nagereranywa bumeze nk'amaji buri muri iyi parike. Camito del Rey muri Espagne n'ahandi naho ugomba kwirinda kujya ko yiboneye. Ni umusozi uhanamye wa gusa ariko ibi ni bituma bahatuye batahanyura kandi bakahanyura kenshi gashoboka. Kandi iyi ni inzira ya bugufi cyane cyane nko ku bana bato niho banyura bagiye ku mashuri aho bafatira amasomo. Trif Bridge ni ikiraro kiri mu kirere muri metero 100 uturutse ku butaka. Ni muri Switzerland. Cyatangiye kubakwa mu 2004 nyuma y'imyaka gitangiye gukoreshwa rero kuva icyo gihe kugeza n'uyu munsi bibarwa ko gisurwa n'abarenga 20,000 buri mwaka ndetse kugeza ubu ni nacyo kiraro kinini kiri mu gace ka Swiss Alps kuko kireshya na metero 560. Ariko kubera uburyo iki kiraro kigaragara bituma aba bagiye kukigendaho amavi ahita barya bakikibona gusa bataratangira no kukigendaho. Umusozi witwa Everest muri Nepal. Uyu ni umusozi muremure usumba indi misozi yose kuri uyu mubumbe. Ni metero 8,848 n'ibice 86. Bituma rero kuzamuka uyu musozi bigomba kwitonderwa cyane. Ubyumve neza ko 3.5% kw'abawuzamuka bose bawuvanwaho bakomeretse batabasha kwigenza. Hari n'abamahirwe adasekera kuva ubwo ntibazongere no kugendesha amaguru yabo mu buzima bwabo bwose baba basigaje kuko hari abahanuka bakisenura mu bihe bihari byasamye abandi bagahanuka mu bisa nk'ubuvumo utamenya ikibamo. Ugize umwaka rero asanga ikiba muri ubwo buvumo ari ikiryanyama. Ikindi kandi kuzamuka mu kirere hejuru cyane ni kumwuka wo guhumeka bugenda urushaho kuba muke. Bituma rero ababa babashije kurira uyu musozi bakagera hejuru ku gasongero bagerayo bananiwe cyane ku buryo bamwe muri bo bacika intege bakongera bagahananuka bagasubira hasi. Wibuke ni hafi metero 9,000. Hari ahitwa Kokoda and Cat Trails. Ni inzira ikurura ba mukerarugendo benshi ireshya na kilometero 58. Ni muri Papua Guinea. Ni inzira ihuza ahitwa Samoa n'ahitwa Wow. Ni inzira isanzwe nk'izindi zose ariko uyinyuzemo abameze nk'uko zikoze. Ni inzira ica hagati mu bibiye bijagaraye hagati mu ishyamba ricumbikiye amoko arenga 100 y'inzoka zirimo amoko 50 y'inzoka z'inyabumara budasanzwe. Aha ni ahantu hibera utunyamaswa duto ariko tutagira n'imishyikirano n'ikiremwa muntu nka scorpion cyangwa ibitatangurirwa bimwe by'ubumara budasanzwe. Hawaii Volcanoes National Park ni parike igizwe n'ibirunga bibiri biba byaruka akanya kariko kose. Ubyumve neza yuko hari n'aho abakerarugendo baba batemerewe kuba bagera. Uharenze rero kubw'amahirwe akaba yabasha kuba yarukuka ibyahasanze ahita afunga. Isibye ko kuri ibi birunga hahora haka umuriro waka nk'itanura utagizima. Aha ni ahantu haba hari imyuka y'uburozi ku buryo uhageze akayihumeka ahita agira ibibazo akarwara ibihaha bikamusahaza. Kumara igihe kinini rero uri guhumeka iyi myuka yaho nabyo bigabanya igihe cyawe cyo kubaho. Umusozi wa Monte Blanca ni umusozi uteye mu buryo budasanzwe buhanamye cyane ureshya na metero 4,805 ukaba uherereye Burayi hagati y'Ubutaliyani n'Ubufaransa. Nubwo ubona hateye muri ubu buryo ariko ni hamwe mu hantu hambere hakurura ba mukerarugendo batabarirwa buri mwaka.
uyu musozi ureba rero wose wuzuye urubura rumwe runyerera cyane ku buryo ukandagiye nabi yongera gufungura amaso ari mu bitaro, kandi ubwo nabwo aba amaze nk'ukwezi muri koma. Jacob Zwell ni amazi kugeza ubu amaze gupfiramo abantu 9 bose babashe kuhatemberera bakahasiga ubuzima. Uyarebeye hejuru ni amazi asanzwe nk'andi mazi yose, ariko afite metero 24 z'ubujyakuzimu, kandi munsi y'aya mazi hasa nk'ahagabanyijemo ibyumba bigera kuri 4. Ku cyumba cya gatatu rero niho hapfira abantu benshi kubera uburyo ubashije koga akahagera iyo agezemo ibyo abasha kubona byose biba ari ibya fake, nta biba bihari. Ukabona rero ahantu hose harasa ku buryo utabasha kubona n'inzira yagusohora muri aya mazi. Ubyumve neza yuko na bamwe basanzwe bakora akazi ko kujya kuzana ibintu cyangwa abantu munsi y'amazi nabo bajya bahapfira. No ku cyumba cya 4 cy'aya mazi naho hapfira abantu benshi kuko harimo ibitare byinshi byegeranye ku buryo kubyivanamo bisaba izindi mbaraga nazo zidasanzwe. Ubutayu bwa Danikere ni muri Ethiopia, hari ababwita ubutayu bwa Far, hamenyekanye nk'ubutayu bufite umwuka muke wo guhumeka ku kiremwa muntu. Aho sureba hahora imyotsi n'imyuka y'uburozi ku buryo kuyihumeka ari nk'inzira ya bugufi yaguhuza n'urupfu byihuse cyane. Abajyayo bose rero bategekwa kuhamara igihe gito cyane bakahava mbere yuko bahura n'ibi byose tumaze kuba twabona biterwa n'ibirunga biri hagati muri ubu butayu. Ahandi hantu rero uba ugomba kwitondera ukirinda kuba wajyayo uko yiboneye ni ahitwa Snake Island. Ni ikirwa cyitiriwe inzoka. Izina ry'iki kirwa riragisobanura neza cyane rwose. Ubyumve neza ko ari ahantu hacumbikiye amamiliyoni y'inzoka ziganjemo z'inyabumara nk'izitwa Bathylops insularis, zitungwa no kwirira utunyamaswa duto duto nk'inyoni ndetse n'ibikeri. Gusa ariko muri izo nzoka zose harimo n'izo mu bwoko bwa Golden Roundhead. Ni inzoka zimwe zigira ubumara butavurwa ku buryo iyo kurumye ubusigaranye iminota 30 gusa yo kubaho. Wibuke kudusangiza ibitekerezo byawe n'uburyo wakiriye kino kiganiro binyujije muri comment. Mu gihe wakunze ibyo nkora ushobora kunkurikirana unyuze ku mbuga nkoranyambaga zanjye zirimo nka Instagram cyangwa TikTok. Hose nkoresha handle ya Aime Christian 01. Kandi niba ari ubwa mbere ari wisanze kuri umuyoboro mugari w'ibyegeranyo mu Rwanda, icyo usabwa ni ugukanda subscribe ugafungura inzogera kugira ngo ukomeze gutungurwa no gusobanukirwa na byinshi cyane bimeze nk'ibicanganye kuri iyi si nzima dutuye. Ndi Aime Christian. Naho ubutaha.